abantu bazi gutanga makuru bwaba turiya mushumba rero ubwo reba kiriya kibyeyi kimeze kuri impamvu bona kitanishima kitanabyina ni kirozi ati si uzi n'ibindi kinywa na suruduwiri ikamubwire ubundi imana ntago yajya gutabara hana ibaze penina arangije ngabarahagurutse abate ngariko ntangazwa ntangazwa nawe hana ati si utangajwe n'ibiki ntangazwa nawe yujya kwarura mbere wagira ngo ni wowe wabyaye wagira ngo ni wowe watumye abantu baterana iyo warura mbere nyina w'umwana yicyicaye ibyo bintu uba wabitekerejeho ajya kureba mu idirisha abona umutwe w'umuntu abati karabaye turaherukana bakamubwira tugiye he ati turaba tuvugana ngiye kureba hano abasanze hano ari muri saro ari mu ikorasi ngo hari icyo wambwiye mana none reka ngwisabire wampaye umunsi umwe gusa ayo wadata wewe ibintu bimaze imyaka 48 n'ibishake bimara imyaka 100 isaha y'Imana yigeze bigomba umunsi umwe gateka gatogo ashusha n'amazi hanyuma dore agashya rero reka akantu kanejeje haramwanditse dore hano aho yicaye mbese ari gukontorora nyine ari gukontorora kuba ati nyine mwambike n'utwenda samu hanyuma warangije kumwambika te ahiramwe ati none rero umuheke turebe n'uburyo baheka abantu hamwe ati nyine tega umugongo muguhekeshe ati si none buri gihe uzajya umumpekesha ahubwo wo mwihekeshe ndebe ujyo bihekeshe abana b'impinja penina bahetse samu amugeze samu mu mugongo ambwira ati shiraho n'agasharupe abagashizeho hanyuma ambwira ati samu hashiyeho nk'iminota 5 ambwira ati zana ndebe samu ahari kureba ararebye arebye asanga samu yafatiyeho n'igitotsi arangije ngo hano aramubwira ati penina genza gakeya utangangurira umwana genza gakeya utangangurira samu hanyuma mama samu ara inyuma nagenda yifashe mu mugongo none banyura mu karitsiye bakaba ati peni wongeye kubyara se toya ariko mare imutabaye atabishaka cyiza kiradutegereje mu ijuru kizicarwamo n'abatowe na Yesu none wa umugisha amazina yanjye nitwa Rusangiza Jean Dodier rindi ni Kajegerezo ku izina ry'umwana ni Papa Karebu mwana rero yamuhaye ijambo ngiye kubahereza kandi ujya kirenga ubuhanuzi kuko twabisengeye hanyuma tugiye gusoma ijambo ry'imana dusanga aho ngaho mu gitabo cya mbere cya samweli
gice cya mbere ku murongo wawo wa 19 tamo cya mbere cya Samweli bice byawo ni cya mbere umurongo wa 19 page 259 page 259 hanyuma handitse iri jambo ngo bukeye bazinduka kare mu gitondo bajya imbere y'Uwiteka barasenga barangije basubira iwabo basohora mu rugo rwabo irano maze Elukana ajyamana n'umugore we Hana Uwiteka agira gute aramwibuka hanyuma Bibiliya ivuze ngo iki aho umurongo wa 27 ravuze ngo uyu mwana niwe nasabye kandi Uwiteka yampaye icyo namusabye tuvuge ngo amen hanyuma aho ngaho ibice bibiri ku murongo wawo wa gatatu haravuze ngo ntimukongere kuvuga iby'ubwibone bikabije bityo ntimukabe abanyagasuzuguro mu byo muvuga kuko Uwiteka ari Imana izi byose kandi ariyo imenya urugero rw'ibyo abantu bakora Imana itagira neza mwakire neza amagambo y'Imana nabonye abantu bari kubyina hanyuma uriya mubyeyi bene na Dawidi bankumbuza kubyina ariko ntabwo ngiye kubyina njye muri iyi gahunda hanyuma ariko bimfashe nabyinaga ntazi n'ubundi ko mwabyine twabyiniraga n'ubusa tugatahiraho cyangwa ukabyinira n'ikigage ntibanakiguhe kanzu aha ngaha urabyina ugatahana umunezero utagura muri nakumati kuzurumva ntazi bitwa twe twabyinaga nabyinaga mu itorero ry'igihugu urukerereza Pare National iyo bakwigisha kubyina bakabona udaseka bagutamikaga ibuye ukabyina ibuye barifashe mu menyo kazajya guca kujya kujya ngo nyine utangire witoze utazabyinira abantu ukakora ikosa ryo kubumba umunwa ukabyina nyine amenyo yose ari hanze 30 nangahe rimwe na rimwe ugasanga uri gusekera n'abantu batashaka no guseka ariko ugahatiriza ukaba ati tu ugahatiriza ukabyina ukabyina ariko ahangaha nubwo nabyina mwebwe ntimunaseke mwebwe ntimunishime uwo mba ndi kwereka inyinya ndamuzi aba ari kureba kandi icyo mukundira we ntareba ku ruhande mwebwe mushobora kubona ko atari kureba ariko aba ari kureba na kariya uri ibiri kukabara kandi umuntu yaravuze ati ngaho bibiliya iravuga ngo umurimo wese werekeje amaboko ukora n'iki umwete niyo mpamvu rero ibintu byose mu nzu y'imana ugomba gushishikara ugomba gushishikara kandi munyarwanda yaciye umugani yavuga ngo utashoye isuka uri guhinga ntukashore n'agafuka ngo ugiye gusarura kubera ko bagufata nk'igisambo kuko ntabwo uri gusarura aho utabibye ubungubu mwese ubungubu si mbese mu yandi magambo gukorera iyi mana ukwiriye kugira ibyo ukora hanyuma ukayishyuza ariko wakoze ubungubu nubwo mwese muri hano hari abantu benshi cyane mufite za akawunti mu mabanki atandukanye ariko ntiwakidumbukuza kugenda uvuge ngo ati mumpereze miliyoni ebyiri kandi uzi ko nta n'ibihumbi bibiri biriho urumva si byakunda sinbyakunda ujya kubasaba ngo mumpikurize miliyoni ebyiri uzi neza yuko hariho miliyoni zirenze ebyiri ukavuga ati mwe mumpaye ayo ngaho meme no kuri mobayiro mani ufiteho ibihumbi bitanu ukavuga ngo mumpereze icumi bahita bakubwira ati iyo sisitemu uri kwaka watse arengeje ayo wabitseho
abantu ma muri mu nzu y'Imana yewe mukaka ibirenze ibyo mwabikije Imana none ikavati wanyaka ibyo ngibyo wakoze iki mu mashini nturimo mu mudiho nturimo mu bihanye nturimo mu wanzinye nturimo uranyaka iki none bashyira muri sisiteme bagasanga iyo uri kwaka ntayo wigeze ubitsaho we mukwiriye kurotira ayo mwashizeho ariko uyu mwanya ugira utuntu ushyiraho hanyuma nutaha urotire kuri banki ya Yesu haleluya hari banki nyinshi cyane twebwe tubitsa muri unguka banki Jesus unguka banki Jesus kuko iyo banki ntihomba ihora yunguka tuvuge ngo amen hanyuma bibiliya ivuze ngo iki bibiliya iravuze ngo nuko ngo baragenda ngo bajya gusenga bari bagiye gusenga Irama ngo hanyuma ngo bagezeyo hanyuma ngo bafayo bavuyeyo ngo barajyama bajyamye ngo Uwiteka yibuka hano hanyuma bibiliya irakomeje iratubwira ngo hano aravuga ngo uyu mwana niwe nasabye Uwiteka none Uwiteka ampaye icyo namusabye hanyuma bibiliya ivuga ngo nimukabe abanyagasuzuguro mukabe abibone kandi nimukongere kuvuga ibyo ubwibone bukabije kuko imana ari yo izi ibintu by'umuntu wese akora kandi ikamenya n'urugero imugereramo hanyuma ngiye guhanura muri iri jambo rero ngiye guhanura ijambo rivuga ngo imana igutabaye itabajije penini imana iha umugisha abantu babyumvishije rero reka mbabwire harijya ubu ngubu abarokore impamvu rimwe na rimwe mutinda kwakira igitangaza cy'imana mumanza mwashyira mu nyurabwenge mugashyira no mu bwenge bwinshi cyane no muri filozofi ni byiza ariko ubundi nakunze kubwira abantu bavuga ati iyo tuje mu nzu y'imana ahanini ibintu bijyanye n'ubwenge bwacu n'ubumenyi n'amadiporome tubishyitsa hariya ku muryango reka nkubwire ubundi imana ntabwo yajya gutabara hana ibaze penina penina ntabwo yacyemera penina ntiyabyemera ntabwo imana yamunyuraho ngo mbese hana muhereze umwana yahita avuga ati oya manza umwumvishe ntabwo byakunda ntabwo imana yajya kugukiza ayo marozi yo mu maguru imanze ibaze uwayagushizemo yahita avuga ati oya mureke narikoze kugira ngo ngacishe bugufi karibiye ntabwo yabyemera ora tuje ntabwo imana yajya kukuzingura imanza ibaze umuntu wakuzinze ati muzingure yahita avuga ati oya ndashaka kumwumvisha ng'amezi nga 80 none rero imana yo mu ijuru itanze ibitangazo yuko nta n'umuntu n'umwe igiye kubaza igiye kuza egisipuresi igiye kuza diregiti igiye kuza yiyiziye kora haleluya niba uzakiriye nafashije kandi numva ikirere tutwacyo zose turimo turakigenda hanyuma amateka avuga nk'iki ubundi Elukana yari afite abadamu babiri yari afite uwitwa Hana niwe wari umugore mukuru hanyuma ngo ariko Hana ngo aza kugira ikibazo imana yagizemo iki nayo uruhare ngizira inda ye ibyara hanyuma ageze igihe Hana bibonye arangira bati rero uko ndi kubibona mugabo mwiza ndabona ibintu byaranze noneho kugira ngo imitungo yacu izaribwe n'abandi ndakwemereye genda ushaka undi mugore niwenda we yaza akagira ute akabyara hanyuma abaramwemereye abaragiye ashatse penini mu yandi magambo ntago Elukana yamuciye inyuma yamuciye imbere kuko babyumvikanyeho abaragiye azanye penini penini ngakigera muri urwo rugo
iryo joro ngarara saminde hashize amezi atatu ibimenyetso biragaragara ali ibimenyetso biragaragara Penina tangira kwifata mu mugongo tangira kuzajya babwira umugabo we ati seri ngo ninyura kuri alimentation nzanye ji ya pomme paye kandi uwite n'agasambusa kandi akazajya bivuga ari kwitegereza hana kabuga ati maze ndore aza maze ndore ati ratu nzanye agasambusa ina bebe munda numva ari kuvuga nk'akeneye agasambusa naho rero hana nagaya ngo bebe akeneye agasambusa aratumiza aho yahurute si yahuzwe n'iki harimo iki ngo hanyuma ngo Penina ngazamura agasuzugura ku rugero rwo hejuru birenga agasuzugura bigera ku rwego rw'agasomborotso hari igihe umuntu agusuzugura akarenga agasuzugura akagera ku rugero rw'agasomborotso mbese hejuru y'agasuzuguro kitwa agasomborotso manza n'akandi kahari niyo garante ya nyuma hanyuma ngo bigeze nyuma kabaye kera uyu mubyeyi uyu witwa Penina aba arabyaye abyaye hana naramukunze yari umukristo mwiza ngo aragenda ajya kumuhemba yamusanga no kwa muganga kimara kumuhemba hanyuma urumva ngurugo rubonye umwana bwa mbere barategura ibirori byo kugira ngo bishimire yuko mu rugo rwaherukana babonye umwana hanyuma babateguye ibirori bateguye ibirori hanyuma bategura n'amabife hanyuma abana babita amazina none n'igitangaje abana ba Penina bose nta n'umwe bibiliya igaragaza n'amazina yabo nanjye narayabuze abazayabona bazayambwira hanyuma bigeze nyuma ngo hanyuma ngo bavatireka twakira abantu kuri bife banjya bati mu rwego rwo kubaha umubyeyi mukuru ngahana mumureke ari wiza bwa mbere yarure bavati sibyo bose ati nibyo abarahagurutse hano abarahagurutse agira ngo nibisanzwe abaragiye are araruye dufiriti akanyama udushaza udutoki kaboga kerererere shiraho niko umubyeyi Penina yicaye uri kubeta ruri kubeta ari kuvuga ati muturage arangije ngo barahagurutse abate ngo ariko ntangazwa nawe hano ati sitangajwe n'ibiki ntihangazwa nawe yujya kwarura mbere wagira ngo ni wowe wabyaye wagira ngo ni wowe watumye abantu baterana iyo warura mbere nyina w'umwana ngikicaye ibyo bintu uba wabitekerejeho ngo hanyuma ngo hana ngo yumvishe iryo jambo hanyuma ngo rimujya mu mutima ngo hanyuma ngo n'ibyo yari yaruye abura apeti yo kubijya ngo aragenda ngo yicara uko ngo atangira kwigunga ngo amaze kwigunga hanyuma ngo umugabo we ngo aragenda atangira kumuganiriza aramubwira ati mugore mwiza humura ijya wowe w'ibyishinga aravuga ati nubwo wampumuriza ute ntabwo biravanaho igisebo n'ijambo Penina avugiye mu ruhame yuko atari njyewe wabyaye bigakubitiraho n'imyaka maze nta n'ibyiringiro ndi kubona ko nzamubona iki gisebo ntabwo cyapfa kuvaho hanyuma ngo uyu hana ngo arababara hanyuma bidaciye kabiri haciyemo indi myaka igera nko kuri ibiri hanyuma ngo uyu mubyeyi Penina ngo arongera arabyara nanone hano akibereye aho ngaho ngo abyaye noneho ngo aragenda asubirayo kumuhemba asubiye ngo kwa muganga abahanga bavuga ngo iki baravuga ngo yasubiyeyo ngo agiye kumuhemba ngo ahita amubaza ngese Penina mwaruhutse iki arangije ngo arahaguruka kwa muganga asongamo ibya kabiri aramubwira ati ndakwiyamye ati n'undi munsi ntukambaze igitsina cy'umwana nabyaye ati nawe ntuzabyara abawe
ntuzambira igitsina cy'umwana wabyaye ibyo nabyo ngarabizamukana nabyo byiteranya ku gahinda kongerwa kandi gahinda tubu duhinda noneho hanyuma ngo uyu mubyayi ngarababara ariko ngo umugabo wenda akabimenya ngo kugira ngo amunezeze bibiri bivuga ngo iki ngo bagishira gushimira imana ngo agahereza ibitambo byikubye kabiri ibya penina mu gihe penina yamuhaye intama imwe hana bamuherezaga ebyiri ngo kugira ngo barebe ko yakishima ariko bikanga hanyuma ngo umugabo akamubwira ati ngo humura ngo urutire abakobwa icumi n'abahungu icumi hanyuma ngo ana akamubwira ntacyo bitwa aya urabaruta ndabyumva ariko aka gahinda ntiwakavanaho harangiza amubwiye ati mugabo mwiza ntacyo utakoze ntacyo utangiriye wambwiye neza wangushije neza wandaje ahantu heza ariko ikintu gisigaye kizakorwa n'imana ishoboye ndagira ngo nkubwire ngo witikoma abantu wikihishiramo wibabwira ngo ntabwo bakoze ibingibi ibyo batakoze bigiye gukorwa n'amaboko y'imana ibyo bataguhaye bigiye kubihabwa n'imana tera haleluya ujye kubihabwa n'imana kuvuga ngo nta kintu baguhaye ngo ntacyo bakumariye barete imana yafunze nawe ufungura amaboko yabo yabaye magufiya ariko amaboko y'imana aracyakora hanyuma ngo bigeze nyuma barafata ngo igihe bajya gishiro wari umunsi uzwi ngo kuntu muzi za noheli za pasika ngo hanyuma ngo igihe kiragera ngo baragenda barazamuka noneho kugira ngo bagere mu rusengero ishiro ngo hari umusozi ngo bicaragaho bakarindana bakihungura ivumbi kugira ngo binjire mu rusengero nta gihunga bafite nta n'icunzwe hanyuma ngo kuri uwo musozi rero ngo naho uyu mugore witwa Peni arangije bati naha ngaha ndagukorera agashya nzakubabaza n'inzoka yo mu nda nyibabaze hari abantu bazi kubabaza akaba ati nzakubabaza n'inzoka yo mu nda nyibabaze kugira ngo n'undi munsi Penina imana ikurinde Penina imana ikurinde ba Penina ndabona bari aho ngaho akagambirira akaba ati nzamubabaza nyure ku mugabo we n'ibidakunda nzanyura ku bana be n'ibidakunda nzanyura ku mukoresha ariko nzamubabaza nzamwumvisha ariko babigambirira batabigambirira babigambirira n'imana ifite ibyo iri kutugambiriraho haleluya hanyuma ngo arangije ngo kuri uwo musozi ngo Penina nabwo ngo barahagurutse ngo arangije ngo akubita agatwenge ngo ati abati simba Penina usekejwe n'iki arangije abati ntangazwa n'uyu mugore ntangazwa n'uyu hano buri gihe tugiye mu rusengero ishiro buri gihe twiyo twagiye gusenga amasengesho karugira aba yazamukanye amaturo y'ishimwe ngo agiye gushimira imana atamumumbariza ariko ati yajya gushimira imana yamukoreye iki yamukoreye iki ubu twebwe dufite abahungu dufite n'abakobwa dufite n'amazi kigali yewe dufite n'akazi twambara superi wa gisina ronyeweci rangira bati ngaho natubwire we imana yamukoreye iki barangije baravuga ati ariko tujye tugarukira Penina ibintu abavuga atabundi hana tubwize ukuri buri gihe iyo tugiye gutura amaturo y'ishimwe tubona ari wowe wazanye amaturo menshi cyane kubera ko Erukana yamuhezaga ibitambo byikubye kabiri bya Penina weho kuzana byinshi gusumbya Penina wanabyaye abakobwa n'abahungu gusumbya mama ntuza ufite inzu i Kigali gusumbya ntuza yagukoreye iki umugore arangije ngaritegereza harangije bamubwira ati tubwira sinini ngo kugira ngo avuge akarira ndagira ngo mvugane n'umuntu wicaye hano ubundi mu kigeragezo nta muntu wisobanura kuki ikigeragezo kiba gusobanura uwuriho ntabyo kuvuga ngo nyine mu kigeragezo ntabwo wisobanura vuga ati ngo murabona ngo nambaye ubusa n'ubundi babigusobanura ngo murabona ngo naburaye nk'inzara yarandiye n'ubundi ureba nk'umuntu ufite inzara
Nzini ngombwa ubwenge inzara yifite n'undi ureba nk'umuntu nyine. Ngo hanyuma ngo umubyayi ngaraceceka baramubwira yatubwire bamushamba bigambo bikomeye ngarangije ngaraceceka ariko ngo muko guceceka agatekereza icyo yavuga akakibura arangije avuga ariko ijambo ry'Imana rivanga akanwa k'umukiranutsi kararema uyu munsi wa none wakwanga iki gisuzugurira hari abantu bari muri aya materaniro bashaka kwanga igisuzuguriro kandi uyu munsi hari abantu bashatse kwanga igisuzuguriro bazamutse muri aya materaniro reka mbahanurire mu izina rya Yesu arangije ava ngaho yari yicaye muracyahari ngo muvuge ngo amen rangije ngarahaguruka ngarabitegereza bavuga ati tubwire se nyine guhora uri murengategereye neza imana izatunyiriya neza aho yatubwire yakoze iki rangije akareba ujya agasanga ni umushomeri akareba agasanga nta n'akazi afite akareba akajya agasanga niwe wambara twa London akareba agasanga nako mu mutwe kamusaziyo kabati ubundi ndababwira yakoze iki uretse akuka nsigaranye ko guhumeka igiye kubabwira uko yakoze iki arangije avuga ati ariko ikinyoni kigurutse kitavuze bacyita igishwi akanwa k'umukiranutsi kararema hano arangije avuga ati nta suruduri nanyweye mu mutima arabitekereza aravuga ati nta n'umugore natse umugabo we ahubwo imana tubanye neza arangije avuga ati ajya mushaka ngo mbabwire kabangije ngo barasamutse ahagarara ku musozi ahabitegeke abaje gusenga haleluya rata ngakimara guhagarara kuri uwo musozi afata mushwara arangije arihanagura arihanagura amaze kwihanagura umva ijambo yavuze ngiye guhanura tuvuge ngo amina uzamuri imana icyubahiro hari ijambo ngiye gukora iri mirimo n'ibitangaza komera imana amashuri hari ibintu bigiye kuremeka none ahangaha arangije arababwira ati ngo njyewe hana uyu munsi ntuvuge ngo hana oya ahubwo wivuge araba ati njyewe korodeta njyewe shantari njyewe minani njyewe suzana njyewe nyiramajyambere njyewe rusangiza njyewe davidi arangije araba ati amarira mu mbonanye amarira ndiriye kuri uyu musozi nibwo bwa mbere nibwo bwa nyuma umwaka utaha nzagarukishije mfite umwana nzagarukishije ariko mpane hehe tera haleluya topito kita yabinifu nyeganyeza n'abantu batatu ubabwira ngo kuwa kabiri utaha uzagaruka n'ishimwe kuwa kabiri utaha uzagaruka n'ishimwe kuwa kabiri utaha uzaza gushima kuwa kabiri utaha uzagaruka ufite akazi kuwa kabiri utaha diyabete izaba yakize kuwa kabiri utaha kanseri izaba yakize kuwa kabiri utaha uzaba ufite ikibanza kuwa kabiri utaha uzaba warishyuriye karabi papito kita labinise abazakiriye gusumbya abandi nibahagurutse batere haleluya papiri basika lope ato kita labinise kuwa kabiri utaha maze ndore agahinda wasanye ntabwo ugasubizayo uburwayi wasanye ntabwo ubusubizayo diyabete wasanye posila ntabwo uyisubizayo kuwa kabiri utaha hari uwabyizeye ngo azamure haleluya akoma papa lazole elefo abumva ari icyo imana iremye tugire guca mu izina rya Yesu imana iturebera aho imana iturebera aho tutareba imana iturebera aho imana iturebera
bari batagicuranga muzajya mahita mwigwanaho mucurangishe inanga zifite imigicumu umutazajya mutazajya mu rubwenge ikibazo giye kivutse ushaka ikindi gisubiza ahandi hantu haleluya hano umugabo nanjye ndamwemera hano umugabo nanjye ndamwemera yewe hano umugabo nanjye ndamwemera I am a swear. You are a man away. Ura do high away. Do high in it. Ura from the Taman. Ura to Gamoria. Very man and Dana. I am a swear. Yeah, I am a swear. It's a moon away. It's a moon away. Sama Gamma away. He's a moon where hallelujah. If you saw a quack, you just have to pay. How you mango, you won't say it. How long have I been? I require the shambo at high. Hanyije ngo abagezeyo barasenze umunsi wa mbere basenga umunsi wa kabiri ngo ku munsi wa kabiri arangije ngo hano abyuka nijoro masaha atari ya nibature nibature nibitangira saa kumi n'imwe we yabyutse saa munani arabyuka ava atari ko bundi njyamye hano njyamanye iki abandi bapfumbase ababebe abandi bapfumbase icyerike ntihiba barapfumbase barapfumbase ubu njyamanye iki hano ko navuze ngo umwaka utaha nzasubirayo nanjye ndi kubereka icyo imana yakoze abandi umuntu imana ko yavuze ngo uyishakanye umwete azayibona njyamye ndi mu biki ariko ndashimira imana arangije ngabo arabyutse ageze ngo ku rusengero asanga urusengero ruracyakinze asanga amasaha nibature ntabwo urusengero bari barufungura abati se none ndategereza kandi ntabwo nshaka ko hari umuntu wabimenya njye mbiziranyeho n'imana hanyuma ngo umutambyi eri ngo yari yabyutse mbere ngo ajye atangira umurimo wo gutamba kandi ahera nta mugore wari wemerewe kuhinjira ngo hanyuma ngo hana ngabona ngo idirisha ry'ihema rirakinguye ngo akimara kubona rikinguye ngo aragenda araryitegereza arangije umva ukuntu yagize ubwenge no guhishurirwa arangije abati mana ngiye guseseka umutwe mu idirisha hanyuma nubwo ntari mu ihema ahera ahera cyane ariko umbare ngo umuntu wahagaze ahera yawe hanyuma wumve gusenga kwanjye arangije umubyeyi nibirishe atangira ngo kunyeganyeza iminwa ngo atagira ute atavuga noneho mu gihe umutambyi eri ngo arimo asengera amateraniro y'imibature ngo ati mpamvu abantu bagiye kuza mu masengesho ya nibature gendana nabo baze amahoro bagezane amahoro kandi batabare agiye kureba mu idirishya abona umutwe w'umuntu abati karabaye abadayimoni baraduteye si icyaha ajya kubona abona umuntu yafatiyeho amarira ari gushoka ameze gutyo hera arangije aramwitegereza arangije ahita amumenya afatiye atiyane abataha batabivuga bajyaga bambwira ko uri umusinzi impamvu abandi bafashwa ntufashwe kuba wasinze ubu dufite abantu bazi gutanga amakuru bakaba batuye amushumba rero ubwo ureba kiriya kibyeyi kimeze kuriya impamvu ubona kitanishima kitanabyina ni ikirozi ati uzi n'ibindi kinywa na suruduwiri reka baguhimba ibyo bashaka ariko dufite umunsi bizasobanuka ntangira abantu bajyaga bavuga yuko uwo ngabyitiranye none ndabimenye none iyi saha abandi ko bajyamye wewe waje gukora iki ntukimenye n'amasaha ya nibature dore saa munani saa nibature ni
wasinze kuva jana arangije ngo hana ngabaravuze abati mukozi w'Imana tini ukuri n'uguri kubivuga gutyo umuja wawe ntago nasinze ntago nasinze ahubwo tusamaganya yanjye n'agahinda imbere y'Imana ukorera imbere Imana ya Israheli ndeba yuko yandengera kuri Perina ndetse nabo yahaye amakuru bose rero rangira bati nicyo cyakuzanye ntago mbibwiye abantu ahubwo mbibwiye Imana ukorera ngo hanyuma ngo Erina nubwo yigeze avuga ati ngo ngwino ngo ngusengere oya yaravuze ati nkingiye umuhati n'ishaka wagize ukaba wabyutse aricyo kikuzanye ngo Eliya ahita yuzura umwuka wera aravuga ati nkingiye kubw'ayo masengesho uvuze none ahangaha taha icyo waje gusaba Imana ikiguhe mu izina ariko Mana munyeganyaza umuryango icyo waje gusaba Imana irakiguhaye icyo waje gusaba Imana ikiguhe icyo waje gusaba Imana ikikumere iguhereza akazi wayisabye iguhereza amahoro wayisabye iguhe umwana wayisabye iguhe ibyishimo wayisabye iguhe ayo kwishyura byayisabye tera haleluya halawa sabini fo amula picho waje gusaba Imana igira gute nanjye ndagusaba icyo waje gusaba none ahangaha Imana nikumvire ikigura mu izina ryanjye abanza kiriya batere haleluya ebyiri z'imbaraga papifo sana igo elefo Imana ikiguhe icyo abantu bataguhaye Imana ikiguhereze icyo imiryango yananiwe gukora Imana nigikorere hano ibyo amaboko yacyo atakora n'ibikorwa n'amaboko dukore Imana dukorera abayumva muyikomere mu mashami yanyu muyivugire izina uyu musayi hana ngakimara kubyumva arizera vuga ngo arizera vuga ngo arizera vuga ngo ndizeye noneho vuga ngo ndizeye ibyifuze vuga nizeye kirukoze byakire mu izina rya Yesu papila la sila igo shando binifo yangije ngo umubyeyi ntiyategereza abaje muri nibature abati njye nditahiye ibyanjye ndabishikiriye mpamvu yo kwirirwa mbategereza kayitahira abandi mu gihe bari kujya muri nibature we ayivuyemo y'umwe ngajyasayo umva agasho yakoze yaragiye ngahita yicara mu rugo abitekereza ivuganye nanjye ivuganye nanjye abavuganye nayo haleluya abati ivuganye nanjye badahari ivuganye nanjye basinziriye ivuganye nanjye batwaye imodoka zabo ngo bakoze nibatu yayoboye nibatu herukana naho yari yicaye akazajya acungana naho hana yicaraga akabona hana ntago yaje gusenga umugore wanjye si ari he tuzari ibihumbi akavati turamwumukiza akavati abaye noneho uyu mubyeyi agahinda kamwishe noneho yiyahuye kumbi nta makuru afite kumbi Imana yavuganye nawe yavuganye nawe batahari yavuganye nawe bakijyamye yavuganye nawe akoma batizubaye akoma neho uramenye wishidikanya torororo n'ibitarizo yarabikoze inama zirakorwa bwishwa hoho ngo barashaka kuguhitana ye bazakubona he bazakura hehe Imana ari ifite urufunguzo yego ibiguhiga ntibizabura shorororo ntabakurwanya barakomeje hari Imana
harikiman nyirijuru nese nivuganye nawe niyivuganye nawe uramenye rero uramenye shidikanya nibitari byo yarabikoze koma arayije ngo erukana aterana adateranye noneho nahana nawe arangira bati njyayivuganye nanjye ngo noneho imana ngo yabimubwiye ngo kandi urabizi iyo umuntu afite abagore babiri bose ntabwo barara mu nzu imwe ngo yagiraga ukwezi ko kuba kwa Penina akagira n'ukwezi ko kuba kwa Nde kwa Hana noneho imana ibimubwira atari mu gihe cyo kuba kwa Hana ndagira ngo mvugane n'umuntu waje gusenga nubwo nta bimenyetso ufite ntabwo biratuma imana idakora nubwo nta bimenyetso bihari ariko ntabwo biratuma imana itagira gute idakora tara haleluya nawe bitabera nawe byakomera yari yarabitubwiye yari yarabitubwiye yari yarabitubwiye yari yarabitubwiye hanyuma ijambo twari turiho ni ijambo rikubwira ngo Imana igutabare itabajije Nde Penina hanyuma ngo Hana ngo arangije ngo ahita yitegura ari kuvuga ati Imana imvuzeho gateka gatogo ashusha n'amazi hanyuma dore agashya rero reka akantu kanejeje aho kimara kubitegura noza erukana si wo barose bavuze ngo ubuntu no gufashwa n'umwuka wera bijyane namwe amen arangira bati njye kureba Hana manza yiyahuye dore rero erukana rero abashize mpaka mbwa atari kose ko wiruka byagenze gute ati tuzasuhuzanya ejo tuzasuhuzanya ejo hari ahantu njije kumbi biri kumwotsa kumbi ibintu byakase hari uwasenze hari uwujya gusubiza agomba kwekuma ariko ma nyaganyazi wo mwicaranye umubwenge igisubizo cyawe kije kiruka igisubizo cyawe kije kiruka n'ibica Penina cyariritse nicyawe nikije kiruka n'ibica Hana cyariritse nawe nikije kirukanga tera haleluya kije kiruka ati turaba tuvugana ngiye kureba Hana Hana hari ati icyo wambwiye mana ntiwangari icyo wambwiye ma ntiwangari icyo wambwiye ma alayo abasanze Hana ari muri saro ari mu ikorasi bango hari icyo wambwiye mana hari icyo wambwiye ma niyamamare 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 yewe niyamamare niyamamare tugira ngo imana mana yatabaye Hana nawe iragutabaye mumvugire ngo imana imana yarahabaye imana yewe imana mvugire ngo imana alayo ntagize aramubwira ati rekera aho izo ndirimbo zawe umanze umvugishe ugahita se ariko wagenza agakeya ati kubera ko utaje muri ibi baturi akandi ko mugabo mwiza wakicara nka manza nakubwira ati kuko utaje muri ibi baturi ticara ariko manza nkubwire wakicara nka manza nkakubwira kubera kiwe hanyuma ati noneho
erukana kavati ariko ko wishimye noneho uyu munsi byagenze gute ko wacicara ngakubyira twacicaye ngakubyira rangije ambwira ati sawa ngaho mbwira hamwe ati nyine manzu umwe kacayi kandi naguteguriye n'amazi ugende muri dushu manzu ukarabe hanyuma uzi uge n'agatogo naguteguriye muzajya murabura gutanga cyeya muzana ibintu by'ubwenge buke ega n'igisubizo uragikuya kuya kugira ngo kiza gifatika tazapfa kugenda guca ukigira gusa ati Imana yambwiye ngo ugomba kumpereza ibi bimpereze bwangu uzabura ubwenge ntacyo uzabona ugomba gukuya kuyu ukamufata neza hanyuma arangije ambwira ati none rero ambwira ati nyine impamvu ntaje muri nibature nyine njye numvisha sinzi ukuntu bimeze ariko nayikoze wigira ikibazo njye rero ibyo bya nibature icy'ingenzi ni uko nsanze uri muzima nari nzi ko wiyahuye bitewe n'agahinda penina yagutenye abantu ya ntago niyahuye haracyari ibyiringiro yuko igiti cyatemwe cyakongera gushibuka abantu ko numva uyu munsi bidasanzwe hanyuma erukana abatureka nitahire rero urabizi ko nzaza kuba hano mu kwa munane ndasanga penina yazutuye reka kangena umugore arangije avuga ati noneho reka nguherekeze si waje ugakina hana ko ntacyo bitwaye hana ko nta badayimoni yari afite nawe kuri umwana mwiza hanyuma ngo waba arajyanye ari kumuherekeza ahubwo ati rero nari nzi ko wiyahuye byarangiye ahubwo ati oya imana iri kumwe natwe ko mwami imana azantabara cyo gituma na mwa abiringiye uwiteka rw'umusozi siyoni hanyuma erukana yareba hano akabona yakeye pe ijambo ry'imana ryatuma uca ijambo ry'imana ryatuma uca mu maso ijambo ry'imana ryatuma useka ijambo ry'imana ryakuvanaho iminkanyari ijambo ry'imana ryatuma uba umwana mutoya hanyuma ati sawa rero ndagiye ngiye mu kazi ngamuhaye ikiganza hana yanga kukirekura amatsi kutandekura tureya tamwe ati nasi mugabo mwiza ntambwiye ngo ndutire abahungu icumi ati ndabaruta ndabaruta utaraba utarakara ati n'abakobwa icumi zavuze ngo urabaruta ndabaruta utongera kurakara ngeze amahirwe n'umunsi wishimye cyatuma urakara reka hari koma imana ikunezeze muri aya materaniro icyari cyarakubabaje imana ikivaneho cyari cyaraguteye iminkanyari imana icyirukane cyari cyaratumirira papukatika kiraneza imana icyirukane hanyuma iramubwira ati si none umugore rero mva hano akuntu yabivuze ati none ndajya ngo ngusabe akantu kamwe ati nsaba tugiye kunsaba iki amwe ati na icyo wansaba cyose ntacyo nakwima ariko tongera kurakara amwe ati none kundutira abakobwa icumi n'abahungu icumi basi wambabarira ko nyine uku kwezi kose kwa karindwi kari uko kuba kwa penina none reka ngwisabire wampaye umunsi umwe gusa ibintu bimaze imyaka 80 n'ibishake bimara imyaka 100 isaha y'imana yigeze bigomba umunsi umwe bigomba isegonda imwe tera haleluya aho ati umunsi umwe ateze uwo munsi umwe wako ati basi ukwezi kwa munani n'ukwa cyenda n'ukwa cumi byose uzarare kwa penina ariko umunsi basurare hano erukana yangira abate aho kugira ngo babare ati penina nashaka azuture arakare yiyahure se nibimureba hanyuma tuyisubirire cyo munyeganyeza ngo iri joro imana igiye kugusura munyeganyeza umurenge iri joro imana igiye kugusura iri joro imana igiye kubisobanura iri joro imana igiye kubishyira mu buryo iri
nyuma uwiteka agira gute arabibuka akira kwibuka n'Imana mu izina rya Yesu abantu bari barakwibagiwe ariko Imana irakwibutse imiryango yakwibagirwa ariko Imana irakwibutse tuyikomere mu mashaba byayo bayivugiriza impundu ngo hanyuma bibiri kuza ngwiki biramuza ngo ijya joro nibiramwibutse biba biciyemo sinjye wahera aho ngaho ntabwo warondogora abakuru mwanyumvishije biba biciyemo bimaze gucamo hanyuma ngo ijya joro nta nubwo hana yarindiriye ngo amara amezi atatu oya ngo yazindukiye mu isoko kugura mariniye arabati kama mbaya umva kwize tera haleluya pasatori abati sawa mariniye ringa baragize ute abarayiguze arangira abati ntago ngeneye undi uzahanura ngenzi ko byaciyemo ahita atangira kwitwaza n'agaciro agacupa karanga umubyeyi byaciyemo tangira kuzajya aragenda rero yagera imbere ya Penin akahita avanayo agaciro akahita agira ngo kasendore masendore ariko ba ariko we nibatemezwa n'ibimenyetso bazemezwa n'ibyo babona nibatemezwa n'icyo Imana ikoze izakora n'icya kabiri bayikomeye mu mashuko ntacyo bitwaye igiye gukora ikibemeza igiye gukora icyo abantu batakora igiye gukora iby'amashuri yananiwe igiye gukora iby'imiryango yananiwe zamura haleluya akabati maze ndori imyaka yose maze Penina nawe ati ni za mibe zabatatse amibe zabatatse ndagira ngo mbabwira ngo hari ibintu Imana igiye gukora bakwitiranye baguhimbahimbire ariko biri mu mugambi w'Imana birimo igitangaza cy'Imana ntabwo ari mibe Yohana yararwaye ahubwo n'igisubizo ayo macanze harimo ibanga ry'Imana mu izina amezi atatu ashize ranyije ngabwira eruka ambwira ati ndumva twanyura kuri centre de sante tukareba yuko mu nda yanjye ndumva sinzi akambwira ati si mu nda yawe bike akambwira ati wowe mpanze utabyumva kandi Imana yavuganye nanjye abadesi urashaka kujya kwisuzumisha mibe warwaye inzoka ko nsigaye mbona ukiragura toya wari ngumba niwumbya yarahetse tere tere rere bazagusiga uhagaze abakubitaga tugiye kandi ngo bazakumena bazabaza amagambo ane yavuze abonye umwana ati wari ngumba niwumbya yarahetse nyeganyeza abantu babiri babwenge imana igiye gukora ikibemeza mu izina ryayo birahanuriye mubwenge imana igiye kubukorera ikibemeza imana igiye gukora ikibemeza imana igiye gukora ikintu kibemeza zamura haleluya y'umuriro bageze kuri centre de sante batanze ibizamini muganga wagiye muri mikorosikope abaragarutse garukanye ibisubizo rangira bati mugabo hanyuma uyu mugore wawe agiye kubyara umwana wa kangahe nawe erukana ati muganga karukirizaho ngaho habe niyavuyemo vuga ibyo uvuga bwangu udatuma babarira hano muganga naho hano ahari akahita avanayo igicupa akahita akivanayo ngo tu kabati umugabo wanjye rero ntabwo ari kwemera kandi njyewe narangije gushyikira byaciyemo burundu nkabati none dusanze rero umugore wawe atwite ndigeze ngo mu mezi ane arenga ati rero ibintu byaciyemo hanyuma yitegereza aha hantu ati ahubwo ati sindakubwira
imana yatwibutse imana yacu twibutse iratwibutse yukabyari tumaze umubabano iratwibutse yukaza bitumaze umuba iyo itumaze umubabaro iyo itumaze umubabaro batashe rero reka njyane hano kwa muganga abagiye kwa muganga ageze abarabyaye aho ngaho ati umwana yitwa nde yitwa Sam yitwa Sam ibyo byaciyemo ntabwo pronounce amazina yose ngo mucara uvuga ngo yitwa Samweli aya yitwa Sam maze ndore yitwa Sam muganga ng'umuntu wiza ava turane Samweli nyine nubwo ari hinye rangije ngo hanyuma ngo imana ikora kuri peni rira mugi ati nawe yarakugemuriye mujye murire mucyamurire sinyine ahita yikorera imfuti aho turi kumwe amana abaragi haba abagezeyo agezeyo rangije abaratuye hamwe ati se hana mwabyaye ati twabyaye ati si mwabyaye iki twabyaye umuhungu ati yee imana yakoze ati yakoze narangiye bati imiheto y'intwari iravunaguritse twari ingumba niwubyaye kangahe karibu avuga ati se wabyaye barindwi se wabyaye barindwi ati oya ni barindwi kuri njyewe ni barindwi hari uwiyereza akazu k'amabati 40 akabati ni kadasitere iyi ni etaje kuri njyewe ngenza agakeya etaje nayibonye kandi ni akanegisi k'amabati 40 hanyuma avuga ati icara aho ngaho rero uruhuke aba ari icaki hanyuma arangira avuga ati none rero ngize amahirwe penina uraje usanze nari ngiye kuhagira Sam none kubera ko njyewe byariho bwa mbere ndagira ngo umfashe unyuhagirire Sam ntazi ntabwo wari wamenya ati nyine mwuhagire ndebe uburyo buhagira abana batoya abaramwuhagiye hanyuma avuga ati rero musige n'amavuta Sam aramwuhagira ati nyine nta nubwo nzi uburyo bambika abana pampa nyine mwambike pampa ndebe uburyo bose mwambika urabizi nk'ubwo bwa mbere nabyara hanyuma nyine mbirebe haramwanditse dore hano aho yicaye mbese ari gukontorora nyine ari gukontorora kuba ati nyine mwambike n'utwenda Sam hanyuma warangije kumwambika te ahiye avuga ati none rero umuheke turebe n'uburyo baheka abantu hamwe ati nyine tega umugongo muguhekeshe ati si none buri gihe uzajya umumpekesha ahubwo wo mwihekeshe ndebe uburyo bihekeshe abana b'impinja penina bahetse Sam amugeze Sam mu mugongo amubwira ati shiraho n'agasharupi abagashizeho hanyuma amubwira ati Sam hashiyeho nk'iminota 5 amubwira ati zana ndebe Sam ahari kureba ararebye arebye asanga Sam yafatiye n'igitotsi arangije ngo hano aramubwira ati penina genza gakeya utangangurira umwana genza gakeya utangangurira Sam ariko reka mpanurire ijambo vuga ngo ibyari byaragufasha ijambo imana irabibyambuye nawe ugiye kubifata ijambo nawe ugiye kubitegeka nawe ugiye kuvuga byumvikane nanone haleluya rangije ngo umwana yamaze gusinzira ngo hano aravuga ati usanze dogiteri yari amaze kudusezerera none rero hita unyura hano tugende tutahe ngenda gutwaza ibyo wari wazanye ariko ugende imbere ngukurikiye ubundi mu mategeko muzarebe ababyeyi mwabyaye nta mubyeyi uva kwa muganga yitwaje umwana aba afite umuyede kandi umuyede umutwaje umwana
agomba kujya imbere nyina akajya inyuma akagenda kontrola umutekano w'umwana we hanyuma tani na are imbere umuyede wahana hanyuma mama samu are inyuma nagenda yifashe mu mugongo none banyura mu karitsiye bakabata tani wongeye kubyarasa toya abana banje batandukanye n'abapenini njewe sam nzamujyana mu rusengero rimwe rizima atongera kugarukani wanje kuko nahize umuhigo ko nzamutura uwiteka nzamujyana azi gutandukanya penina hamwe na hano ibyo kuvuga ngo mujyana kiri mutoya gabanya umuvuduko rukana va tutaza kongera kurakara nditonze aho nditonze samureka kure rero atimoye kuba mukuru ntibire ivuga ngo ikamateka aravuga ngo barangije bategura kuzamujyana ishiro mu rusengero kumutura uwiteka bajyanye n'amaturo hanyuma bibiliya ivuga ngo hanyuma ngo hana ategura amaturo yo gushimira imana ngo kabyaye karindwi kandi abyaye rimwe aha hari n'iyerekwa rivuga ngo uyu hana ashimira imana ibyo ikoze ayishimiye n'ibyo izakora itari yakora kandi amateka navuga yuko uyu mubyeyi hano yagejeje ku bana barindwi urubyaro rurahagarara ntiyongera kubyara kubera iki yagiye gushimira imana kabyaye karindwi imana imuhwanyiriza nuko yize ye aka kantu reka ngavuge ngo barangije ngo baragiye ngo bageze kuri wa musozi rero yamusuzuguriyeho akamucunaguza abantu bakamubwira ati tubwire arangije ngo hano aravata ahangaha ndahivana gute ahangaha ninde naka umwanya ngo nshimire imana ko yamarira nababwiye ndasaba ndi umwanya nsangije abona bitari buze gukunda arangije ngo reka nifashishe ka samu samu ngwino hano ngwino umfashe ngwino yego rati ngwino hano ariko mwakomeye imana amashyi ko hari ibintu imana igiye kubakorera hanyuma hagarara aho ngaho ngo hanyuma ngo mama samu ariwe hana ari kumwe n'uyu mwana we aravuga ati ndababwira ko nabyaye umwana mwiza nguyu samu gute batabyumva hanyuma arangije areba ka samu kari kureba hariya reba hariya nono arebye karangaye nawe ahita agakwepa ahita agakwepa agakwepye gakebutse ongera ukebutse ureba imbere aha guma aho ngaho ngo kasamu gakebutse kaba kabuze nyina kabuze nyina rero imbaraga z'umwana ziba mu kanwa akana kaba gatangiye gahaye induru umunwa ati mama abantu bakavuga ariko nyina w'uyu mwana uri kurira ari he ati mama naho abana wa nyina wa samu aho yarari akaba ati mwana wanjye rira bakubone rira hagarara aho ngaho bakurebe bamenye ko imana ari iyirutse iraba ikanagikomeza mwateye haleluya nyeganyeza umuntu mwicaranye umubwiye ngo nubwo wakihisha igisubizo ntabwo kizihisha
nubwo wacyihisha igisubizo cyo ntabwo tuzagira gute ntabwo tuzihisha tuzagaragara bazatubona bazatubonesha amaso tera haleluya y'imbaraga barangije baravuga ati none rero uyu mwana Sam uyu mwana ari kuvuga ati yitwa Sam none wasanga ari umwana watukurikiye hanyuma akaba yaheze buri muntu wese afite umwana watiye none uyu mwana si turamujyana gute barangije mu gihe bari kumusiganira bagiye kubona nyina yarangije kubona ko bose bamurangariye bose barangije kumubona bagiye kubona babona nyina ari yivanyeho yari yihishe agenza gake yarat vuga ngo gake haragenda yitonze hanyuma bate muzi kwibwa amagisa rero muzi kwishwanyaguza ati wowe uragiye uriya mwana uzi turi kurangisha uwabo aho yabuze none hana ugiye he kwera ugiye akaba ati mwene ntabwo mubizi tisamu ngari kwibwanagiza kumbi nibazi nyiri igisubizo kari ugiye kugisangani tisamu bajya kubona babona umwana yise ahobera nyine babati pa posible ntabwo bishoboka tubura mwana si nuwahana none barangije bakazajya barabaza penina ntuzi uriya mwana nuwahana penina kuri ku rutwe ati uriya mwana nuwe umwibarize hatutakoma ndagira ngo mbwe ngo imana ikora ikintu gituma ba penina bubika imitwe imana ikora ikintu gituma abacwazi bubika imitwe imana ikora ikintu gituma abarozi batongera kukureba imana ikora ikintu gituma abapfumu bataguhangara mu izina ryanjye barangije ngo barazamutse bagera ishiro bageze ishiro rero arangije ngo nibwo yahagaze abati dore abati dore cyo nasabye uwiteka yampaye icyo nagize ute ntamusabye ashimwe imana yaguhaye icyo wayisabye muri aya materaniro hashimwe imana yaguhaye icyo wayisabye muri aya materaniro komera imana amashyi ko wacyakiriye imana ihimbazwe arangije arahindukira arabonga burya ntawera ngo uwiteka niba ushyira hejuru agashyira hasi avana umuntu mu mukungugu akikozanya n'ibikomangoma uwo ari ingumba niba byaragize gute arahetse bateye haleluya amwe ati samu atumva akanyenga bwa nyuma kuko ugiye gusigara mu nzu y'imana uzajya uyitambira nzayitambira mu kinimba mu gisirimba mu gishaka uko yangiriye kuko yangiriye neza arangije aravuga ati samu hagarara aho ngaho ngo ukoreshe repetisiyo kuko yangiriye neza iyo kuko yangiriye neza iyo kuko yangiriye neza yewe kuko yangiriye neza kuko yangiriye neza mpamuri imana urakomeye uri imana we uruta abazimu uruta nyabingi uri imana we arayo hamubwira mwana wanjye tumena imana yacu uzayitambire mwana asigarana haba ati noneho ntugenda usange umutambyi hanyuma hazaba umutambyi iteka ryose komera imana amashyi menshi cyane arangije ngo hana ahita abwira abantu aho ngiye ati ntimukongere rero ntimukagire gute ntimukongere gucira abantu imanza mutazi agahondesha imana yabashyizeho ntimukongere kuvuga amagambo y'ubwibone ntimukongere kwishanutsa mwishyira hejuru kuko imana ari izo umuntu ikamenya n'ibyo akora arangije yihanangiriza abantu ahubwo ati ntimukongere uyu munsi hari ibyo twihanangirije ntibikongere ibyo ari byarakubabaje ntibikongere
Yeah.